muri we harimo potentiel yakabaye ikora tekinoloji Afurika ikava mu bukene. Wowe urashaka kwescaping ujya mu ijuru urirwa kanyarira riri kuko nini yazaya data uzaza ryari Yesu ngo wibi ngoma yawe nta kawuga kavuze mu rugo. Izi ndirimbo zikundwa kuririmba n'abantu bavuze kawuga mu rugo. Iyo umuntu yabona nta kawuga gahari atangira gutebutsa impano byanditse muri Petero ngo ariko ngo yewe ngo utebutse uyu munsi uzakongora ibintu bigashya cyane. Wowe uri mu biki urawutebutse ujyana wawurekeye aho uri n'igihe uzaziruka gusanga wananiwe kuba icyo ugomba kubaca muri ubu buzima no muri iyi si. Wananiwe gutanga icyo Imana yagushyizemo. You are not. Abantu benshi bizerera mu bintu bifite ukuntu bisa, abantu bambaye amakositimu, bafite inda yigira imbere, bafite imyaka myinshi, ariko iyi si yazamuwe n'ibitekerezo izahora izamuwe n'ibitekerezo. Ibitekerezo byaba bivuye ku muntu utarize, iyo bifatikaga bifatika. Byaba biturutse ku muntu wize, byaba biturutse ku muntu ufite amafaranga cyangwa utayafite. Bibiliya kuba yemera mu gitabo cyitwa kino gitabo cya Ecclesiastes, umubwiriza yaravuze ngo hari umudugudu muto ngo wigeze kuzengurukwa n'umwami ukomeye ngo awubakaho n'icyo ashaka kuwutera. Ngo ariko uwo mudugudu waje gukizwa n'umusore mutoya ngo awukirishije ubwenge bwe. Buri ikintu cyambabaje ngo ntabwo yigeze yibukwa ngo kubera ko yari umukene. Aya magambo arandijya buri gihe akamurusha n'utundi kuko kugira ubwenge ugakena nabyo ubwabyo n'ubwenge buke. Ariko iyo dibasi singiye kuyinjiramo kuko ubwenge Yesu aravuze ngo ubwenge bugaragazwa n'imirimo yabo. Wisdom is knowing and doing what is right. Umuntu yari umunyabwenge nuko abasha kuvuga ngo turamuze dushatse yuko tuva tukagera kuri point A tukagera kuri point B, twakoresha izi nzira kandi twabigeraho. Nuko rero ubwenge bwawe bugomba guhora iteka bubyara ibitekerezo by'uburyo wava ahantu uri ukagera aho ushaka kugera. Uwo musore rero numbaza icyari cyatumye aba umukene kandi afite ubwenge. Uretse ko kimbaje cyane tukajya kure tukamenya n'akasonga yiba ntakikubwira. Hari ahantu biba bishoboka yuko umunyabwenge akene. Biba biterwa n'ubuyobozi buhari. Byaba bikunda kuba muri kiriya gihugu ya musore w'umunyabwenge yari yarakennye hari ubuyobozi bubi. Icya kabiri, kuba yarakijije umudugudu yarangiza ngo ntiyibuke agakomeza gukena, hari ikintu twita meritocracy. Nuvuga ngo iyo umuntu abasha gukora ibintu agahindura abandi nabyo ni ikindi kibazo. Ariko ntekereza ko atari ikibazo ku Nyafurika kubera ko ni ikintu yamaze kumenyera. Iyo ubaye mu Rwanda rugira amategeko kandi urayagenderaho ukajya muri Tanzania, uvayo wamenye ukuri kukakubatura kuko wowe ugerayo uzi ngo niba mfite perimi aba mfite tuwe imodoka nyinshi ibintu ngomba guca ku mupolisi kose neza. Wagera ku mupolisi neza ukabona nawe udafite kukurekura kandi byose ubifite. Iyo harimo ibibazo aho ngaho byanga bikunda rofete kuvuga ngo umunyabwenge hari igihe idakora cyane, ahubwo hari igihe bisanga ubwo bwenge bwawe buze kugufasha kwigira ikijuju bikaba abandi bavuga kugira ngo ukunde utambuke. Dawidi arabageze abona ko kuzana ubwenge bwinshi byamukoraho, ahubwo aravuga ati wazanye mu nda hano. Rimwe na rimwe rero iyo ibintu bitubakiwe mu buyobozi bw'ibihugu hakabamo ikibazo, uzajya akanyarira usenge, ushinga umutwe usenge, uvuga indimi usenga y'iminsi 40 still ibintu biba ikibazo. Kandi abandi bo nta masengesho basenze kugira ngo bakore ibyo bakoze. Niyo mpamvu byari bikwiye yuko abantu bafite ubwenge bafite reka mbyite kuko niyo kuvuga ngo bazi Imana. Tujya tubona Mandela washyinguwe mu buryo bw'idini ya gakondo, tuze gusanga aho ngaho biraduhinyuje. Rimwe rimwe abantu bazi Imana n'iyi minsi nabo baransetse, ugasanga abantu batazi Imana bahinga indege, bayishyizeho icyogajuru, ejo bashyizeho interineti, ejo bashyizeho ibindi, ugasanga muri invention zagiye ziboneka inyinshi zakozwe n'abateisite. Ariko abantu tujya tuzi ngo tuzi Imana, amagambo yo tuva mu rusengero sindayavuga cyane kubera yuko y'ubwayo ateye agahinda.
tuzaguriza amahanga ntabwo tuzayaguzaho bisubiremo mu izina rya Yesu mwisubiremo imyaka 300 kandi ndabona ibintu bikomeje kuba bibi ariko byose bizakemuka nitwumva ibitekerezo biri muri iki gitabo tukabyumva neza yego babwiye inkuru zabira kandi sinzo ndatindaho ngiye kongera ndetse nubabwiraho indi nkuru imwe ya Bibiliya umubwiriza wa 16 nusanga nibeshya aho byose ntabwo nibeshye 16 baranavuga ngo kiss excuse ngo nongera kwikorera ari mu makosa 16 baravuga ngo ubonye ishyano wagihuguwe washangawe rifite umwami w'umwana ngo kandi bikomangoma nabyo akaba ari iryakare ijambo ryakare nuko tubivuga mu Cyongereza bavuga ngo they eat early in the morning ahandi bakavuga ngo they are great ngo uzabona ishyano washangawe rifite umwana w'umwana umwana udashobora gufata imyanzuro umwana udashobora kuyobora ngo kandi nanone ibikomangoma nabyo uretse ko hari benshi ndetse ko ijambo governors and the governors are great aya magambo kwekoresha nuko asa naho atugaragariza cyane cyane ibihe by'ibihugu byinshi bya Afurika hano ni tuvuga Afurika mu bitekerezo u Rwanda naho tugeze dufite kesi ihari ariko hano turi kuvugira Afurika muri rusange hano tuvuga ngo Afurika ku buryo niwumva mvuze corruption ishobora kuba mu bihugu byinshi bya Afurika si ukiri hano mu Rwanda cyangwa se si ukiri mu Rwanda wenda yantera kuvuga abo ni ngo Afurika muri rusange yakora iki to move from the third world to the first world kuko njye mu gitabo nagaragaje yuko nabaha imyaka hagati ya 30 na 40 ariko nanone bigasaba yuko habaho impinduka kandi impinduka zifatika bwa mbere njya kuvuga kuri Afurika mu makosa abanyafurika n'abanyabwenge b'Afurika n'abaintelektuale b'Afurika bakoze tuzi neza yuko cyane twishyizemo yuko cyane twamaze kwibeshya yuko uwahindura abayobozi b'Afurika ibibazo bya Afurika byakemuka uwabahindura ntabwo byakemuka kuko abo bagiye bahinduka hakajyaho abandi nta cyakemutse urugero twemera n'abazungu bose bakemera yuko Mandela ari umuyobozi mwiza ariko sintekereza ko ari ibintu bindi yazanye uretse guhagarika pateri tugiye kwinjira mu bukungu ntekereza ko nta kintu azamuyeho yego nubango rero kuvuga ngo ubuyobozi cyangwa se abayobozi b'Afurika mu bahindure mwarangije gukora hipotezi ipfuye iyo umuntu akora research agakora hipotezi ipfuye research yose ipfa abantu bakoze research babizi none iyo warangije gutekereza gushakira ikibazo aho kitari uwarangije uhura n'akaga umwana umwe niwe ubajya asanga bari gukora imodoka zari zikiza asanga umwami yari afite imodoka none iyo modoka asanga abakanishi bose bagerageza gukanika bayinaniwe umwe akaza kumuma amadolari 20 amadolari yari agikomeye cyangwa se amafaranga yari agifite agaciro agakandaho bikanga akavuga ati ndananiwe mushaka undi ako kana k'agahungu kari agahanga muri mekanike kahageze gahita kabona ikibazo iyo modoka yari ifite kabwira umwami karangurangura mu madolari 300 umwami ahita yemera avuga ati kare ati ubwo ayo mafaranga urayaca gusa gukora aka kantu kamwe umwana aramubwira ngo ntabwo amafaranga amadolari 300 nyaguciye gukora icyapfuye 299 nyaguciye kumenya icyapfuye rimwe niryo guciye kugikora ati noneho nawe kintu icyapfuye ndaguca rimwe gikora abanyafurika ikibazo bafite nta nubwo tuzi aho ibintu byapfiriye already Elfine na Dr. niwe mwumvana menshi uwandika ibinini n'uri guseriva babandi bapima ibinini gupima ariko n'ibyo mu kabari kugabana n'ikigari ariko abapimyi bari abita bataki rero reka tuvuge abadaha ibinini n'abaguhereza ibinini n'umuntu ugupima agashusha mu cyuma agasoma radiografi yawe utwara amafaranga menshi n'ibintu hari igihe usanga uriya mugabo wagupimye umuntu waba yarivuje Faisal yaduha amakuru Faisal aravuga ngo gucisha mu cyuma ngo gupima ngo gusa ngo kubona na docteur ugasanga savemi akuvuyemo
kandi hari umwinfirmiyeri hari yaba yakorobye aba yaguse ibintu by'imiti aba yakoze ibintu yafashe kateteri yakoze ibintu nka 700 ariko amafaranga menshi akaribwa na dogiteri wowe gusa ibintu ngo niwe urabisoma ntabwo umuntu tumenyesha ikibazo kiri ni utwara amafaranga ntabwo ikibazo ari ukuvuga ngo kubikora twamaze kubona aho ikibazo kiri buri wese yabikora ahubwo ikibazo ni ukumenya ndakemura iki. Uyu munsi sinzi ko Donald Trump yanyemeza ko ari umuhatari kuko nanjye uwampa Amerika ntekereza ko nagerageza kuko iyo abaturage ari bazima umuyobozi umuperezida ntabwo bigombera ibintu byinshi. Hara umubyeyi ugenda ugasanga uretse ko ari wowe warabyubatse ariko reka tuvuge yuko tubifatiye aho bigeze. Umubyeyi ugasanga afite abana bafite conscience bazi kumenya ngo aya masaha bwije nta gutinda ha umusore yagiye mubwira gatambwe ati mama hari igisore cyamagaye kimbwira ibigambo bibi. Ubwo uyu mubyeyi tubifatiye ko atari wowe wabyubatse tukamufata tuguha abo bana bafite icyo kinyabupfura. Undi bakamukubita bano bana bo mu muhanda banyweye kore nyinshi za Marine za Nyabugogo. Marine murazizi? Marine n'agatangaza. Mwana afata igitiyo gutya itiya kayikata ubikuma igasongora. Yarangiza akayishyira mu mupira gutya ikota akarizirikira hano. Akajya kuri fuso y'ibishyimbo akubitamo kwa kuboko gutya. Yatigenda ipfumura umufuka. Muri rwa ruhombo rwa Sandis, itiyo bita Sandis abize engineering. Neza amasogonda 10 ibiro 20 byaramaze kugera mu ikote. Fata abo bantu bazane babaguhe nurangiza uvuge ngo ngende umuntu ngo nize kurera ngo nize science ngo psychology ngo no kurera cyane bazajya bahura nawe bari kwandikira ibinini by'indera kubera iki stress bataye umutwe. Abayobozi ba Afrika bameze nk'abantu bayobora za Marine none abayobozi ba Amerika bameze nk'abana bayobora b'abana nyine nawe urabyumva none bakicarana kuri table uyobora abana b'ikinyabupfura agatangira gushinja uyobora Marine ngo ntimuzi kuyobora. Umuyobozi wa Amerika wese washinja u Rwanda katazi kuyobora nabwani please iyaba byashobokaga reka tubikore imaginary muri imagination uzuyobore u Rwanda n'uwacu ajye kuyobora Amerika n'udata umutwe mu mezi 3 igihugu baba bakigutwaye. Ibyo bintera kuvuga ngo iki iyo ndi kuvuga ku buyobozi bwa Afrika I first salute them kugeza kuri cya gihugu bita muri Djibouti ngo kiri hasi cyane kugeza kuri iyi Kongo muvuga ngo byarasakuje. Umuntu wese uyobora Afrika ndabanza nkamuhama icyubahiro mbere ya critique mbere y'ibindi byose. Mutabazi rero nzakora iki? I will solve the real problem. What is the real problem? Kuko iyo duteye ngaba president ngo nibabeho ngo igihe gitoya ngo baveho tugashakira aho ngaho tumeze nk'umuntu uri gushaka kwica gitera asize kibimutera. Umunyarwanda tuzikavuga ngo iki? Aho kwica gitera wakica. Turimo tugerageza gukiza nabyita ngo iki? Symptoms ku bantu bizi ubuvuzi. Turimo tugerageza gukiza symptom ariko ntabwo dushaka gufata ku muzinyirizi. Sida bavuga yuko idakira ariko iyo bagerageza kuvura bavura twatwuririza. Natwe ikibazo cya Afrika iyo turimo tugitreta duhereye ku ba president tuba tumeze nk'abari gutreta ibyuririzi. Ibibazo byose byaba ku bayobozi ikibazo nuko bayoboye Marine. Nanjye ndimo umufilosofe umuyuda witwa Emmanuel Levina yaravuze ngo nous sommes tous coupables de tout moi plus que les autres. Abazi Igifaransa yavuze ngo twese ibi bintu mubona byangiritse twabigizemo uruhare ngo kandi ni njye wagizemo uruhare runini. Njyewe ibibazo byose byaba mu Rwanda mbere kubishinja undi muntu wese mbishinja akabarira wambyaye. Ubwo nawe bishinje so wakubyaye niyo mumugira. Ibibazo Afrika ifite ahanini bifite umuzimu mu muryango family. Kandi bijya gukemuka bizakemurwa na family. Naho abayobozi bo nitubashyiraho bazagerageza guhangana n'ibibazo basanze. They respond, they react. Most of the time they react ku ngaruka twateje. Icyo nkundira barakora. Mfite imyaka 32, mfite abana 4 babarira umubyeyi.
ushobora kujya kugira imyaka 27 ugasanga ufite 12 ngo ninda y'impanga y'imvutse, kandi wajya kundeba ugasanga ngo mituwele kuyigura ni hatari. Ikibazo, ubu perezida uyoboye u Rwanda usigaye ayoboye Afurika yunze ubumwe ajya mu manama buri munsi n'inama azaza kumbuza gutera inda madamu, dore ko madamu anabyara nta cesarienne ntaki, ni ukwikozayo, njya kuhagera yamushyize hasi umwana. None perezida azambuza gutera inda umugore wanjye. Nuvuga ngo ibibazo bya Afurika bifite umuzi mu Banyafurika. Niyo mpamvu ntangira iki gitabo natangiye kuri page ya mbere mvuga ngo African poverty is a choice. Africa is poor because we have chosen to be poor. And if I say we, not the president, we the people, the Constitution of America starts with we the people. Ikosa rya mbere Afrika yakoze ni ukwihutira no guhubukira demokarasi tukiva mu bukoroni. Uwandika yandike ngo nibyo twatangiriyeho. Aziya yo ikosa itigeze ikinisha gukora. Ubushinwa babukoje bya demokarasi. Ubushinwa bwagize demokarasi mutagira ngo ntayo bwagize. Mu gihe cy'umwami bita umwami wari uriho mu gihe cy'igihumbi 1800 gushyitsa muri 1900 yari afitemo demokarasi. Ariko iyo demokarasi king wabitaga king yari afite demokarasi, ariko ikibazo ndetse uri Bushinwa abantu ntabwo bazi ko bwagerageje kubaka inganda zabwo inshuro 3 butsindwa, inshuro ya 4 nibwo byakunze. Turaza no kuvuga cyase muri conference zakora ubutanza avuga impamvu ize 3 zose batsinzwe. Abantu twebwe tumenya amateka y'uyu munsi, ariko ntidushaka kumenya amateka ya hahise. Yet the Bible says muri Yobu ibice byaho ndukumva 8 havuga amagambo avuga ngo nayo itangira ryawe ryaba ritari kamerezo wakunguka cyane. Ayo magambo ne barakore dukunda kuvuga kubera kararyo iri kuyabwiriza bahita batura kubera ko abantu bahita babafashije. Abanyafrika ibyo byabo ni emotions, nicyo mfa nabo ngo babona ngo ntabashyira mu mwuka cyane. Iyo umuntu mubwira ngo ibintu byapfiriye kuri wowe arakurakarira, kuko yarategereje ko mubwira ati ndabona ari umudayimoni wabihagaritse, ati ngiye guhita nsenga isengesho. Ariko ayo masengesho bayasengeye my friend byarahindutse. Simbipinze, ariko Abanyafrika dusengera ibihugu byacu kuruta gukemura ibibazo nyirizina. Ibibazo twarangije kubiteza, none tugiye gusenga ngo tugiye gusengera igihugu. Ikibazo ni kimwe, igihugu ninde? Igihugu ni njyewe. Wa mungano wa musazi babwiye ngo leta ninde? Ngo nabaturage agahita ajya mu ishyamba rya leta agatemamo igiti. Bamufasha bamwe isaye ndikuyemo, mwambwiye ko leta ari abaturage. Nuwango turasengera igihugu, kandi igihugu ni njyewe, igihugu ni wowe. Kandi ikibazo kiri muri wowe gituma ubyara abana 12 utagurira mituwele. Leta ikirwa ishaka uburyo yabashakira amata y'inyange ngo rebe ko yarwanya gapfura. Eje ikajya guhandura igicumbi rye bigize gukora umuganda wo guhandura wo koza abantu no guhandura amavunja. It's kind of mbabara mfatira umuntu bari koza bari guhandura amavunja. Umunyamerika zamushuke ngo niyige gutera president inkweto ngo ni demokarasi ngo niko ikora. Uyu muntu utaramenya no kwambara inkweto uramubwira ngo natere inkweto ubundi arazambaye. Nabanze yige kwambara inkweto, agira imiguru 5 y'inkweto, amenye no kuzoza. Aruza ubu ngubu twese twambara inkweto, ariko ugiye abantu bo mu cyaro bakazikuramo. Ntabwo niba tutaramenya kwambara inkweto no kuzoza no kuzigirira isuku, ntago ari cyo gihe cyo kuzitera abantu. Yego? Aha. Iyo tuvuze western countries, tuba tuvuze abana ba Hamu ninde? Uburayi na Amerika. Kuko Noah yari afite abana 3, afite uwitwa Ham ariwe wayisekuruza w'abanyaburayi n'abanyamerika, afite n'uwitwa yari afite uwitwa Shem ariwe wayisekuruza w'abanyaziya, afite uwitwa Jafet ariwe wayisekuruza w'abanyaburayi n'abanyamerika, na Ham ariwe wabyaye abanyafrika n'abanyarwanda.
yego n'abanyarwanda. Noneho ubwo Nowa yajyaga kwatura umugisha, ari byo bintu abantu bakunda kuvuga yuko Afurika iriho umuvumo, Nowa yavuze Hama aramusimbuka, nta kintu yamuvuzeho. No, Hama ameze nk'umuntu udafite ijambo yavuzweho, ariko Yesu aje ntabwo byakomeje gutyo mu izina rya Yesu. Hamu baramusimbutse bavuga ku muhungu we Kanani, ariko wibuke ko Hamu ntabwo yari afite umwana umwe, yari afite abana 4. Yari afite uwitwa Kanani, ari we wagiye gutura i Kanani abyara abanyakanani, ari nawe muntu wari ufite ubutinganyi kurenza abandi bantu abazima n'abapfuye muri iyo myaka. Ubundi Kanani yari hoteli y'ubutinganyi mu isi. Abakurikirana neza bavuga ko n'ikintu yaba yarakoreye Nowa yasinze gishobora kuba yaramutinze. Reba rero umwana uri gutinga sekuru, nubwo Bibiliya itigeze ibispecifiya, ariko iyo urebye ukuntu Nowa ngo yasindutse ngo bamubwire ibyo Kanani yakoze, ngo ya Bibiliya tubwira ngo bamubwiye ibyo Hamu yakoze, ngo arangije ngo aramuvuma aravuga ngo Kanani abo umugaragu ku bagaragu kuri bene se. None se ko Hamu yakoze amakosa kuki bavuze umuvumo kuri Kanani kandi Hamu afite abana 3? Yari afite abana 4. Kanani wabyaye abanyakanani nyine utaranatuye muri Afurika, niyo mpamvu ntabwo nemera ko Afurika iri umuvumo, kubera ko umuntu wavuzweho umuvumo nta nubwo yagiye gutura muri Afurika, yagiye gutura i Kanani ajyana n'ubutinganyi bwe, ari nabwo bwagiye bwomokeye mu bisodo muri Gomora. Noneho abandi bana 3 harimo uwitwa Puti, ari we wabyaye abanyalibiya n'ab'ibihugu bya Afurika hafi ya byose. Hakazamo uwitwa Kushi, ari we wabyaye abanya-Ethiopia. Hakazamo n'uwitwa Misrayim, ari we wava n'izina Misiri, ari we wabyaye abanya-Egiputa. Nuhango icyo nicyo nicatse guhera mvuga ngo abanyafurika iyo bashaka kumenya amateka yabo bayahera mu myaka 20 cyangwa se 50 cyangwa se 100 ishize. Ariko udakurikiye amateka y'imyaka 2000 yawe wibwira kuza amateka nta nayuze. Reba nk'umwana wa tracing amateka ye afite imyaka 30 agatracinga mu myaka 40 ishize. Muri iyo myaka 40 ashobora gusanga abatwikirwa amazu bari barangiye gutwikirwa, akaza ahita aca hejuru y'ibintu asanga ibintu byubatse ukuntu kurikira mu myaka 100 at least ishize mbere yo gushaka kumenya umunyarwanda nindi. Ariko umuntu arafata agafatira mu myaka 10 n'ingahe 20 n'ingahe yarinze agahita yubaka amateori runaka. Umunyafurika rero nidusubira mu myaka 3 ndetse birenga bishize, tukareba umugisha Imana yamuhaye, turebye raw material cyangwa se ubukungu buri mu butaka bwa Afurika, tukareba ubutaka ukuntu bwera, tukareba ibihe nta nejo muri Afurika, turabyemeranya nta nejo muri Afurika uretse ahantu ubutayu bwa Sahara, ariko ubundi Afurika niwo mugabane mwiza ubaho. Uruhu rw'igikara ni uruhu rurimo melanine nyinshi, do bivuze ngo ni narwo ruhu rwa mbere rumeze kuri. Ariko ikibazo umunyafurika ntiyigeze asobanukirwa umugisha yahawe, potentiel Imana yamuhaye ngo ayikoreshe neza. Ahubwo muri uyu mwaka, muri iyi myaka tugezemo, ikiza cyose n'igikorwa n'umuzungu, umunyafurika ntabyo yakora, umunyafurika ntabyo yageraho. Sinzi Bibiliya babisomyemo kubera ko niyo yaba dictionnaire yaba iyo dictionnaire itari nziza, yaba atariyo. Demokarasi yembwe nande? Demokarasi uretse ko nyabitabo nanditse navuze ko demokarasi yazanywe n'abanyafurika, ariko teori zayo zahimbwe n'abagiriki, ubwo n'abanyaburayi cyangwa se abahungu ba Yafeti. Ntabwo mureke ijambo ry'ubunyaburayi mushyiremo Yafeti, byahimbwe na bene Yafeti. Communism yahimbwe bene Yafeti. Amadefinisiyo yafe yose dukoresha yahimbwe na bene Yafeti. Nuhango filozofi, communisme, socialisme, capitalisme byose byahimbwe na bene Yafeti. Na teori za psychology n'abapsikologe bakomeye hafi ya bose ni bene Yafeti. Sigmund Freud, Carl Jung, Alfred Adler, abo bose bagiye bahimba amateori ajyana n'uko ubwonko bukora, ndetse na filozofi, imitekerereze y'ibanze. Abo bose ni bene Yafeti.
aha nshaka kuvuga iki? Imana irahindukira ifata bene Shemu, abanyaziya, ibaha umugisha wa spirituality, ubunyamwuka. Iyo mbona abanyafrika baba bashaka kwigira gutya ngo zwizwi, ndabona ibyo mwigira byose, uyu ni umugisha wa bene Yafeti, wa bene Shemu. Umugisha wo guhanura, wo kwerekwa, ubundi ni umugisha w'abanyaziya. Ariko uburyo byaje kwicurika, icyari cy'abanyaziya kigahinduka icy'abanyafrika, icyari cy'abanyafrika kigahinduka icy'abanyaziya, icyo nicyo kibazo tugomba gukemura muri uyu mugoroba. Yego, Imana ifata Hamu, ariwo by'abanyafrika, ariwo bafite abahungu bita Bisirayeli, bita Kushi na Puti na Kayini wananiranye w'umutinganyi, irabafata ibashyiraho umugisha wa tekinoloji. Tekinoloji zose ziri mu isi, iyi bari gukoresha imbere yanjye, iyi ngiyi, ukurikiranye ibigize byose, ugakurikira mu myaka aho byatangiriye, batangira kuyivumbura, ni muri Afurika. Ni ku munyafrika, ni umunyafrika. Niyo mpamvu ibyo bintu nitutabisobanukirwa, muri Afurika tuzashaka guhinga no gukizwa n'ubuhinzi, ntabwo bizakunda. Hari umuntu twahoze tuvugana, amuganga akora internship muri Israel, akenshi baba bagiye kwiga y'ubuhinzi, ndabizi. Ariko si uko mvuze ngo Afurika itahinga, ahubwo future ya Afurika ni tekinoloji. Umunyafurika aramutse ashyize ubwenge ku gihe, bene Yafeti na bene Shemu bigabanyije umugisha wacu wa tekinoloji, bajya kwikangura tubari hejuru. Nimba najizamura GDP ya Djibouti, ntabwo hananira kuzamura GDP y'umufuka wawe. Ikintu gisekeje ni iwanjye, iyanjye igomba kuzamuka ariko yawe yazamutse. Ni ngo ntazamuye yawe, iyanjye ntiyazamuka. Ubwo aho niho ruzingiye. Hano muri zaba ariko ibitekerezo ufite byinshi ngo wazagiye gukajya muri politiki, warasaze. Abandi bayigemo ngenza ababitekerezo. Wageze gucuruza ko wumva n'ibitekerezo bya business babigiye, warasaze. Ngewe akazi kanjye ni ukuvuga. Rimwe na rimwe hari igihe umuntu ashaka kwigira kira kintu, kuko abona ubwonko bwe wenda bwashobora imibare akumva ko azamumusana. No, rimwe na rimwe tugomba kumenya n'iki Imana yadushyiriye mu isi gukora. Buri muntu wese ari unique, buri muntu wese afite ikintu kimurimo mu buryo bw'umwihariko. Ntabwo umuntu yaje mu isi ngo ahimbe icyo agomba kuba cyo. Ibyo ni nkuko washaka kumbwira ngo Umudage yakoze Benzi, ngo mvuye kugura Benzi, umuntu agahita akubwira ngo wayinije nkajya kuzana konkasi. Uzi iki se nimba naguze Benzi ya decapotable? Yego muri decapotable konkasi yajyamo, ariko konkasi ntabwo wakoze decapotable ayikoreye kugira ngo ijyemo konkasi. Ubwo wahise utekereza ko nazanye ya dipine ya indi zazindi zikora mu ntuza muri Astrabal. Nimba umuzungu ukora ikamyo ayikora akavuga izajyamo konkasi, agakora indi akavuga ni decapotable, niyo bajyana kurya life. Nta mpamvu yo kugira ngo umbwire ngo we waje mu isi kugira ngo ukore n'importe quoi. Iyi demokarasi twirukira navuga ngo niyo ikoze ku banyafrika mbere y'ibindi byose. Ari byo nanditse hano ngo how to build a great nation on a sliding foundation of democracy, favoritism and corruption, exposed on a strong destructive wind of foreign aid and poverty. Nimba hari fondation igoye inyerera iruhanje kwibakaho ubukungu bw'igihugu gikennye, ni demokarasi. Kuko abantu bakennye biba binagaragaza yuko imitekerereze yabo iri hasi. Noneho abantu bakennye banafite imitekerereze iri hasi, hitubambera freedom yo kuvuga icyo atekereza cyose. Rugwa urupfu rwose muri mu mutwe azabuzindukiriza kuri Facebook na WhatsApp na Instagram. Noneho uyu muntu umuyobozi ugiye gutuma atera imbere biramusaba yuko amupushinga, muri mu cyiciro cy'agupushinga akagusubikiriza. Ari kiri ibihugu bya za Korea byakoze na za Taiwan, cyane cyane kamubwira ibihugu bibiri, Korea na Taiwan. Irindi kosa ibihugu bya Afurika bishaka gukora, nabonye cyandewe Singapore na Hong Kong byubatse ubukungu bwabyo biciye mu kintu bita financial institution. Ni ibihugu bya mbere mu isi mu bintu bijyanye n'amabanki, ndabeshya muri mu bintu bijyanye n'ibintu by'ama-institution financière. Afite ikigo cyitwa Rwanda Singapore Bridge Consultants. Ushaka kubona abakonsulta babo muri Singapore, mbese uvuganye nabo usa n'ukuvugana na Singapore.
ubwo ndanavuze ndanze n'ibyo akora kubera ko bigomba kuba bikenewe. Ariko ikibazo, Singapore yubatse ubukungu bwayo biciye mu bintu by'amabanki, mu bintu by'ubukungu. N'ibihugu bya Afurika bishaka gufata le model, yes, bakoresha abakonsulta bo muri Singapore mu gihe bashaka ibintu by'amabanki, ariko nibo bashaka ibintu by'inganda na tekinoloji n'iterambere. Nibahanga amaso Korea y'Amajyepfo, bahanga amaso Taiwan, Hong Kong na Singapore, bazigisha inama runaka na runaka, ariko cyane cyane umutima wabo bawushyire kuri Korea y'Amajyepfo. Andi mahirwe yarushije Afurika. Muri Afurika umwaka wayo nubwo nemera ko umwaka wawo no gukolonizwa twakoloni yaba twahitagamo umuntu dukoloniza. Ubundi nimba ari ikintu umuntu yakaba yahitamo akaba yisemo ibintu bikomeye, yaba wahitagamo so. Hanyuma guhitamo papa nahitamo papa wambyaye. Mu isi yose niwe muntu w'inyangamugayo nzi, ku buryo no kugira ngo ngeze kuri level kandi nitwa ngo ndi mutumishi byamvuna. Ariko Bibiliya tubwira ngo ni umugisha ukomeye kugira so w'inyangamugayo, kubasomye neza imigani. Aya magambo iyo somo wihuta ntabwo wumva icyo bishatse gusobanura. Afurika yarabanje ihusha umugisha ubwo yakolonizwaga na bene Yafeti. Abantu bahawe destiny ya philosophy baje gukoloniza bahawe destiny ya technology. Bamaze kudukoloniza, buryo umukorona aragenda ariko agusigira imitekerereze ye n'ingendo ye. Bamaze kugenda, dushaka kongera kubahindukirira ngo base n'abatubereye ababyeyi n'abadufata ukuboko mu kuzamuka. Korea y'Amajyepfo amahirwe yagize yakolonijwe n'Ubuyapani, na China ikolonizwa n'Ubuyapani. Yego, none ibi bihugu bibiri bimaze kwigaranzura cyangwa guhabwa ubwigenge. Erega buriya iyo umuntu wakolonije agiye n'ubundi usigarana institution yashyizeho. Urabizi kubera babiri bakolonije, none se nitwande tugera muri za 9 na kangahe muri za 2 tugifite systeme belge muri education. None se barakibakiyoboye mu Rwanda. Byanga bikunda ntabwo urahita ubita gutya ngo ubita kuri. Nubango byanga bikunda umuntu wakolonije iyo mufitanye isano connection nawe. Urugero, iyo Afrika ikolonizwa n'Ubuyapani, uyu munsi bigezeho. Iyo Afrika ikolonizwa n'Ubuyapani, uyu munsi bigezeho. Ariyo mahirwe Korea y'Amajyepfo yagize. Reka nihute cyane. Demokarasi ndahera ku bwami bwari bwabanje, ari nabwo ubuyobozi Imana yemera cyane, ubwami, kingdom. Ubwami, it's all about the king. Ibipfa bikira byose tubibaza umwami. Ariyo mpamvu nkunda kubwira Abanyafurika ngo igihe muzashaka gushinja abaperezida banyu ubukene bwanyu, muzabanze mubahindura abami mureke kwagira ba perezida. Sino niba umuntu arangiye kuvuga ngo arashyirwaho n'igikumwe cyawe, ntabwo tudashaka kurajya mu muhanda, ubu si uyu muntu uramubaza ubukene bwawe gute? Ko ndi kubona umeze nk'aho umuyoboye kurenza uko akuyoboye. Mu buryo utabona byanga bikunda iyo warangije kunyaka. Reka mbereke buriya impamvu igisirikare kigera ku bintu byinshi ntagafanda avuga musubizeho. Ntabwo general yavuga ngo tugiye gutera ngo kaporari avuge ngo no wafande ngo ngende kumva ngo reka tubanze tubitore uretse vote. Iryo jambo rino guturutse mu kanwa nibwo wazamenya ariko atari igisivili. Ngo ubwami ni nk'igisirikare, ujya kubuza ibintu byinshi n'igisirikare. Yego, icyo umwami atekereza mu bwami nicyo tegeko nshinga. Ntabwo muraza gukora referendum ngo mubwe murabona ureka ngo tubitekereze, ariko buriya ngo ibintu tubyemere. Niba umwami avuze ngo tubyemere, cyo koza abajyanama bashobora kuza akamubwira ati ibi bintu mwami mwareba, ariko nabo baba bamugira inama cyangwa se icyo twita counseling. Counseling is different from advising. Ariyo mpamvu uzumva abaperezida bagira abantu bita ngo ni ba advisor. Umwami nta advisor agira, umwami agira counselor. Counselor ntabwo agutegeka icyo ugomba gukora. Counselor agufasha kwishakashakamo mu bitekerezo bikurimo icyo wakoresha. Abantu bagiye bakurikira amatherapy barabizi. Ntabwo umuntu uri gukorera therapy
agerageza kugutegeka ibyo ugomba gukora, ahubwo agerageza kugufasha gufira mu bwonko bwawe icyo wakora. Ntabwo ufatira imyanzuro, ntabwo ngo genda ukore ibi, genda ugire gutya. Ibyo niba pasiteri babikora. Counseling ni ugufasha umuntu kwibonera igisubizo mu byo asanzwe atekereza, gushyira ku murongo ibyo biri mu bwonko bwe. Rero demokarasi iraza, twiviriye mu cyami, icyami kitwinjije mu bukoroni, tukiva mu bukoroni badutura hejuru ikintu cyitwa demokarasi. Demokarasi uretse abahungu bagiye bajya kwiga muri za Belgique, abandi bakajya kwiga za France, abandi bakajya hehe, bakaza bakeka yuko ubwo baje bafite niveau de titre aturutse iyo hirya ari ibitangaza, ariko twahukiye ikintu mu gihe kitari icyanyacyo. Tuba twinjiye muri demokarasi. Demokarasi tuyita iki? The power of the people, by the people, for the people. Ni teori nziza iryoshye, ariko reka mvuge kuri iki kintu tuvuga ngo it's the power of the people. Ni naho twavuze ngo demokarasi ni ubwami, ariko umwami w'ubwo bwami akaba ari abaturage. In democracy, the people are the king. The president in democracy is the queen. In democracy, the people are the king and the president is the queen. Urabizi ko umwami ari gutoranya umugore agomba kurongora, urabizi ko abaturage rimwe mushyiraho igikumwe hariya kugira ngo ajyeho. Mwamuro sinzi ukuntu uzajya kuvuga ko iterambere ry'igihugu ryubakiye ku mwamikazi. Mutekereze neza, nimba twahisemo kugenda muri demokarasi, let us be the king for sure. Don't blame the queen for the failure of a nation. For in a kingdom, ubwo ni kugerageza gufata demokarasi ariko nkayisobanura muri terime z'ubwami. Aho nafashe umwami nkamwita abaturage. Uyu perezida uramurenganya is the queen. Yega afite influence muri iki gihugu, umwami kaza afite influence, ariko not like the king. Hari umuntu ushobora ngo none si ubwo ngubwo ukuntu mbabona bikoze n'ukuntu bari bayobowe ngo buriya ngo niba bafite imbaraga zo kuyobora. Kuva mwanangije kwanusa demokarasi spirituellement, mwanangije kurema ko power iri mu baturage. Naho ntababamo theorically, spirituellement mwamaze gushyira power mu baturage. The wisdom of the past will teach you, and the experience of others will read you, will speak to you. Hamwe will teach you and will speak to you. None reka mbabazi, nimba dushaka kuzamuka bizadusaba kumenya amateka y'Ubuyapani, tumenya amateka ya Korea y'Amajyepfo, tumenya amateka y'Ubushinwa, turebe ayo mateka yose, turebe icyo agiye kutwigisha ajya kuvana natwe. Ni ikibazo gikomeye. In a democracy, your father makes you or breaks you. In a kingdom, the king makes you or breaks you. That's it. Africa. Iyo ndimo ndeba abanyafrika, iyo ndimo ndeba amanama akorwa n'abitwa ko bakomeye muri Afrika, iyo ndimo ndeba abascientifique n'amapepa bandika ndayabareba, ahubwo okay, muri gushaka umushahara ariko this will not help us. Muragenda mubivuge, hari abantu bazi no kuvuga nk'abayobozi atari nkanjye basohoka bati sorry. Bakabivuga pe, ukumva biravugitse pe, ariko sometimes research zakozwe na western countries, izi research zabereye afite aba banyazi ikintu babashe gukora, bikoreye research zabo ubwabo, biga uburyo bwabo ubwabo. Aho muri minsi nasomye ubushakashatsi bw'umuntu umwe umushinwa yari Ubuyapani, aravuga ngo bimeze nk'aho Ubuyapani bwahimbye style yabwo ya economy aba economiste bisi batazi, kuko ntabwo economy yabwo izamuka ngo ishuhe, ariko none mu gihe z'abandi zimo zinyeganyega, crise economique yakubise Amerika, Ubuyapani usanga bo iri ihagaze ukuntu kwako. Wagira ngo bahimbye uburyo bwa economy butanyeganyezwa, niko uwo muntu yavuze. Ariko twebwe ni ugukubiterura copy paste.
twaza kwisanga twikanguye tugasanga doesn't fit us, ntabwo bijyanye rwose n'umuco wacu, ntibijyanye rwose n'uko dutekereza, ntibijyanye rwose n'uburyo sosiyete yacu yubatse, ibintu bikatubana bibi. Munyemerere nshaka uburyo nakihuta, ngiye kuvuga kuri uyu mugabo bamwita nde? Thomas Sankara. Uyu mugabo waburiwe irengero, sinzi nimba ari muri gereza ariko ngende je ko afunze. Ndisobanura please, ndaza kwisobanura. Uyu mugabo ndagendera mu byo we yavuze, yivugiye. Ntumbwire ngo yarapfuye ngo Compaore, cyane cyane ko UN yafunze ikirego cye muri 2008 ivuze ko batazi bamwishe. Rero ibya Blaise Compaore bivane hano. Ko nimba UN itarabyemeje na turabyita amarangamutima. Yego? Uyu muhungu, reka tumwite umuhungu, ku myaka 30 ninga yari afite, imwemera ko tumwite umuhungu. Uyu muhungu yarivugiye ubwe bamubajije ko ntiyarindwaga, yaciga mu mujyi agenda ku igare iveru n'ibindi. Bakamubaza se ko hashobora kubaho kudeta, baranabimubwiye, baramubwira ati hashobora kubaho kudeta. Arangira ababwira ngo you cannot kill an idea. Mwasomye amateka bamwitaga African Che Guevara, yakundaga gukurikira amateka ya Che Guevara. Che Guevara rero yavuze iryo jambo ngo nta muntu wakica ibitekerezo. You can kill a revolutionist but you cannot kill ideas. Ayo magambo rero amumonta la tête, reka mwashyira mu bibango ayo magambo aramusaza cyangwa se aramutera kumva ko ahari yagendera muri ibyo. Nawe bamubajije impamvu atarindwa cyane, arababwira ngo nta muntu ushobora kwica ibitekerezo. Njyewe nka Sankara banyica, yakoresheje mu bibango hari ba Thomas Sankara 2000. Ugari ngo bakora leta bango haleluya byajambo ngo Imana yabwiye ngo haracyari abahanuzi imbere ngo batarakamera bayari. Nawe bambwiye ngo kuki nta foto yawe imanikwa mu mabiro, kuki ko ashobora kuba kudeta kayo makuru abihiswa. Yaravuze ngo hari ba Thomas Sankara 2000 ngo kandi ngo you can kill a revolutionist but you cannot kill ideas. Kuva rero yaravuze iryo jambo niryo ngenda shingiro ngo ngo ntabwo yapfuye, kubera ko nibo baramwishe, they never killed his ideas. Yesu niwe watanze ikintu hari umuntu ngo babwiye ngo kuki utagiye kugenzura iyo tarano, ngo nari nzi ko umunyamwaga umbigana mubwira ngo ngiye kugukatira imbere ku magambo uvuze. Nanjye reka muvugeho mushima, ariko nshingiye ku magambo yavuze mvuge ngo ntabwo yapfuye. Ukurikiye filosofiye yavuze ko iyo ibitekerezo by'umuntu bigihari aba atapfuye. Ariko none nimba atarapfuye, research ndi gukora iri kunyereka yuko yaba muri burengero. Donc ngo ngo ideas za muri burengero. Yes, ntabwo zapfa, ariko zashyirwa muri gereza kandi za buri burengero. Nimba rero ntashobora kurebesha ya microscope ya rupe ngo mbone ideas yewe no mu Burkina Faso, ndaza kuvuga ngo uyu mugabo yaburi birengero. Niyo mpamvu nanditse ngo a Pan-Africanist who simply disappeared. Ariko ni use mu 2018 bavuga ko yaba yarakoze mu myaka ine yayoboye yonyine kuva 83 kugera 87. Kimwe n'ibyibandeho nuko yafashe umusaruro w'ubuhinzi cyangwa se w'ibiribwa akawukuba inshuro zigera muri enye. Yavuze ngo iki? Yaravuze ngo he who feeds you controls you. Umuntu yakugaburira aranagukontorora. Afata umwanzuro wango ibiryo abanyaburkina Faso barya yitwaga Upper Volta, ayihe izina ryitwa Burkina Faso cyangwa se bivuga the land of the upright land. Aba Burkina Faso bita Burkina bivuga the upright people, cyane cyane yuko ari nabyo byamuranze mu bantu isi yagize abantu bafite integrity nyinshi. Uyu mugabo bamwe integrity mukumva icyo bivuga. Integrity igiye gupima igipimo cy'abanyafurika kuri integrity na Mutabazi mushyizemo nibwo wabimenye. Nuko ko nibazana alcotest ku muntu wasomye ngo niyo yanywe Heineken imwe ngo karasona imodoka bakayitwara. Ngo rero reba none baba bibamo amakazi atatu.
banza bagashyiraho ariko maze aterwa nyuma akenda guturika. N'uyu mugabo rero umukizaho test ya integrity yayituritse. Ariko nanone birahita bitwereka ko integrity yonyine ubwayo idahagije, ibikeneye ko ni ikintu cy'ingenzi, ni ikintu cya base, ariko nanone yari ikeneye ibindi bintu. Urabona ko rero simuvuze mugaya, ariko nshatse kugaragaza ngo ari mu bantu b'intwari Afurika yagize. Noneho ngibaza impamvu ari mu bantu batajya bagarukwaho. Iki nivuze nshaka kwigarukira ku kintu kimwe kivuga ngo mu myaka byibuze ine yamaze yabashije kugaburira abanyaburukina Faso bose mu buryo bw'imirire barihaza. Mu bice bine tuziga nimugaruka bya industrialisation, nta guhera ku modoka, nta guhera ku byogajuru, nta guhera kuri tekinoloji, ubanza kugaburira abanyagihugu. Ubanza kugira gute? Ubanza kugira autosuffisance mu birayi, mu biryo. Iyo autosuffisance mu biryo iba usa n'uyisimbutse, tubyita proto industrialisation. China yakoresha imyaka 10. Muri iyo myaka 10 ikura abashinwa miliyoni 850 mu bukene. Ubwo ni mubango kutinjiza $1.25 ibakura kuri urwo rwego ibageza kubasha kurya cyangwa se gukoresha $1.90 miliyoni 850. Uyu mugabo icyo rero muvugaho nuko yabashije kugaragaza ko bishoboka. Ikibazo cyoroshye. Iki gitabo mwumvisha ari cyiza? Murumva ndi crazy enough kuba nafasha Afurika kugira igihinduka? Tuza Thomas Sankara yavuze kugira ngo ugire ikintu impinduka zifate kuzana, have to be crazy enough. Kubera yuko abantu benshi nyine yavuga bavuga nonera reka kugira ibyo usenya n'ibyo urwanya, ko nimba ari impinduka zigomba kuba ukuri nk'uko ukumva. Ikindi iyo uri umusiyantifike utari umunyapolitike, ntago ibyo uvuze biba bisobanuye ngo niko kuri, ahubwo nge research zanjye niko zivuga. Noneho ngo nawe uramutse ugize izindi zawe waza nawe ukazizana tukazumva. Ibyo bigatuma babandi none bari mu buyobozi bayungura bakareba ibyakora n'ibitakora. Ibyo bikorwa n'umuntu wasobanukiye potentiel muri byo. Impano mfite yo kuvuga muri iyi si ntago ariyo kumva ko uguhaye kuba gitifa ukugiriye neza, ahubwo niyo kumva ngo kuba ndi kubikora no kwitangira igihugu, otherwise mfite ibindi nakora kandi guse aho ngaho. Atari ko suzuguye ubikora, ahubwo kuko mbona rimwe na rimwe abantu babirwanira bakenda no gutakaza integrity. Munyemerere rero dufate umusozo tuvuga ngo aya magambo nubwo ubona ari chapitre yose nanateguye kuyavuga, ariko byabaye ngombwa yuko nyavuga ku nsozo. Niho abasazi babera abasazi. Speech nari nateguye ngiye kwigira conclusion. Ibyo nubundi nta handi hantu biba. Universal laws of prosperity from extreme poverty to abundant prosperity. Aya mabanga no yakoresha kuri konti yawe kuba hajyaho miliyoni 10 cyangwa 20 n'ibintu byoroshye, ariko uwumve neza. Imana ibwira cyangwa se ibwira umuntu imaze kumurema, Tangiriro 1:28, iramubwira ngo be fruitful, multiply, replenish the earth, subdue it, and have dominion over the fish and over the creeping, writhing over the earth. Aya magambo 5 wambaza ngo kukinyazanye mu bihugu kandi Imana yari yabwiye umuntu. Imana ubwo yaremaga Adamu na Eva ni nabwo yariremye igihugu kimwe kitagomba kugira imipaka n'ibindi bihugu bigabanywamo. Iyo Adamu na Eva badakora icyaha, isi bari igihugu kimwe kiyobowe na Adamu, kuko Adamu yaba atarapfuye ntabwo yari gupfa, nkuko n'ubundi ijuru ari igihugu kimwe kiyobowe n'Imana. Nubwo Imana agomba kuyobora ijuru, Adamu nawe akayobora isi. Kandi ubwo n'abakunda banga bazajya mu ijuru rwose, amerwe mushatse mwayagabanya. Bo urajya mu ijuru urajya he? Are you escaping? Are you going away? Muri wowe harimo potentiel yakabaye ikora technology Afrika ikava mu bukene, wowe urashaka escaping ujya mu ijuru urirwa kanyarira riri kuko nini yazaya data uzaza ryari Yesu ngo wibingoma yawe nta kabuza kabuze mu rugo. Izi ndirimbo zikunda
kuvurwa kuririmba n'abantu bamaze akawunga mu rugo. Iyo umuntu yabona nta kawunga gahari atangira gutebutsa impano byanditse muri Petero ngo ariko ngo yewe ngo utebutse uyu munsi uzakongora ibintu bigashya cyane. Wowe uri mu biki? Urawutebutse ujyana wawurekeye aho uri n'igihe uzaziruka gusanga wananiwe kuba icyo ugomba kuba cyo muri ubu buzima no muri iyi si. Wananiwe gutanga icyo Imana yagushyizemo. You are not fruitful, you never multiply, you never multiply. Icyo uzi kumultiplyinga n'abana. Ese ninde wabwiye yuko ikintu umuntu afite muri we ari intanga zabyara abana gusa? None so ibitabo ndi kwandika ndi kubyandikisha spam. Muri umuntu harimo fruit ishobora kugira ikintu irekura isika cyakira. Ntabwo fruit iba mu muntu ari ibibyara abana gusa. Naho mbere ijambo barokore baryapitse ku bana baragenda barababyara imisatsi nayo iragenda idefirizwa itagiye muri salon de coiffure kuko barashaka kubyapika ku bana gusa. Be fruitful niko yatubwiye, tubyare twororoke twuzure isi yawe ingana na metero kare zingahe. Muri iki gitabo African Journey to the First World ni igitabo kirimo ubutumwa bugenewe Afrika. Ariko akenshi iyo tuvuze Afrika abantu bahita bavuga ngo jya kubibwira aba perezida oya. Ni igitabo ahubwo nanditse mvuga ngo ubukungu bwa Afrika buzazamurwa n'abanyafrika ubwabo. Akenshi iyo abanyafrika batekereje ibibazo turimo, ubukene turimo, bashaka kubishinja aba perezida. Ariko mu gitabo naravuze ngo they are the real victims, ahubwo ni nabo bantu binzira karengane. Kutazamuka kw'ibi bihugu, kutazamuka kwa Afrika, kutazamuka kwa Djibouti, kutazamuka kwa Zambia, kwa Namibia, ku Burundi, kwa Djibouti, ibyo bihugu byose kutazamuka n'ibindi, ndetse n'ubwo wenda twavuga ngo nibigerageza guteraga akageri ntago biragerayo. Ntago biterwa n'abayobozi babyo, ahubwo biterwa n'abaturage babyo. None ndavuga ngo instead of changing presidents or changing the terms of the presidents, we must think about changing the residents, not the presidents but the residents. Ntago rero ari ikibazo cy'abayobozi, ahubwo ikibazo ni ikibazo cy'abaturage. Nubwo tudashaka kubyemera, filozofi ya Emmanuel Levina umuyahudi wabaye mu gihe cya jenoside y'abayahudi yaravuze ngo nous sommes tous coupables de tout moi plus que les autres. Abantu bashaka kumubaza ngo ko wari umwana ni gute wishinja ibyabaye ku bayahudi byarakozwe na Hitler. So nanjye navuga ngo abanyafrika nitwicare hamwe turebe tumenye aho ibintu byapfiriye kandi tubikemure. Igitabo rero nicyo kimaze, nibwo butumwa burimo. Afrika dufite abanyafrika n'ubwonko bw'abanyafrika burimo potentiel. Ibyo umuzungu yakora Silicon Valley, ibyo umunyakoreya y'amajyepfo yakora muri Digital City, ibyo umunyataiwan yakora, biriya n'ibirwa nta nubwo ari ibihugu wenda uvuga ngo birahambaye cyangwa birakanyaraye, nta mutungo kamere bigira wundi, ariko byabashije gukoresha ubushobozi karemano kamere bw'abanyagihugu, potential. Rero aho nkavuga ngo iki gitabo kizafasha ari abayobozi bavanwa mu mutwaro wo guhora bafata blame, bahora aribo bashinjwa ngo ibipfa nibo bipfiraho kandi nabo ubwabo ntako batagize. Iki gitabo kizafasha uyu muturage kumenya nihe bipfira, nihe n'uruhe ruhare rwanjye, kandi iki gitabo kizafasha abajene. Ni igitabo kibwira ibihugu, ariko nkunda kuvuga ngo the success of Africa is tied with the success of Africa as a continent is tied with the success of you as an individual. Ntago Afrika izazamuka nge ntazamutse. Kandi rero ni igitabo cyiza gifite ibice bitandukanye kandi bigenda bigaragaza mu buryo ngiro. Ibitabo bimwe biravuga ngo twazamuka amahanga araduprofita, aratwara ubukungu bwacu, ariko complain just for complaining. Umuntu umwe yaravuze ngo any fool can identify a problem, but it takes a wise man to give an alternative and a solution. Rero iki gitabo ni igitabo kitanga umuti, gitanga solution, kivuga icyakorwa mu buryo ngiro, kandi ndahari ku bwa Afrika. Ntago ari ku Rwanda gusa, ndahari ku bwa Afrika, ndahari ku bwa diaspora, ndahari kugira ngo turebere hamwe nihehe byapfiriye ni gute byazuka. Navuga ngo ntagiye mu bintu byinshi, dukoze conference ndetse yari na launch, ariko nyuma y'andi mezi 3 tuzongera dukora indi conference, ndetse hari n'abantu bo muri za diaspora bazaza batega indege baze kumva, just kumva
yishyure igihumbi cy'idolari, yishyure ibihumbi 2 by'idolari, aze kumva conference ya Mutabazi. Rero nakangurira n'abanyarwanda kuvuga ngo niba reke kumva yuko ibintu byose ari mu buryo buri material, uguha igitekerezo guha ikintu kinini. Nimba igitekerezo cyazamura Afrika, nimba ibitekerezo byarubatse ibihugu bikaba ibihangange, ibitekerezo wakura muri conference nk'izi byazamura ubukungu bw'urugo rwawe, wenda at least cyangwa se mu buryo butoya naho butazamura icyo gihugu, ariko wowe nka muri gitabo navuzemo ibintu byinshi byiza, nkaho navuze ngo my father is the king of my land, aho ngaragaza ngo buri rugo ni ubwami, buri rugo ni igihugu. Igihe rero twe tuzashaka gushinja abayobora ibihugu nk'ibihugu tutarebye abayobora bino bihugu byo biba mu rugo rumwe cyangwa mu nzu y'ibyumba 5 na saro cyangwa se mu nzu y'ibyumba 2 na saro, ntitubashe kubona ibi bihugu ko nabyo biyobowe nabi. Ntago Afrika yapfiriye kuba president, yapfiriye ku mafamiye, yapfiriye ku miryango, yapfiriye kuri njyewe, yapfiriye kuri wowe, yapfiriye ku myumvire cyangwa se imitekerereze ishobora kuba ari migufi, nifitemo wifitemo uriya yifitemo. Reka rero tureke ko gushaka abo duhirikiraho amakosa, ahubwo wese yemere uruhare rwe mu byangirizwe cyangwa se mu bitaragenze neza, kandi tuyakosore. Numva rero aribwo butumwa bukubiye muri iki gitabo. Nge ndahari kandi simpari ngo ndwanye, simpari ngo senye, mpari ngo nubake. Nubwo rimwe na rimwe hari ibyo ugerageza kuvuga bitagenda, ariko abakurikiye conference babonye ko sindi wa muntu uza gusenya ibiriho, sindi wa muntu uza kuvuga ngo batuyobora nabi, ibintu byarapfuye, oya, ni wa muntu uza kuvuga ntahubwo ni buri wese namenye uruhare rwe mu biri gupfa, buri wese nafate iyambere, buri wese nakora icyo agomba gukora. Iterambere rya Afrika ni iryawe, ni iryanjye, kandi rizagerwaho ubigize mu ruhare, nanjye mbigize mu ruhare. Nicyo numva navuga, nicyo nabwira abanyarwanda, kandi nkasoza mvuga ngo ndabakunda. Nubwo ndi kuvuga abanyarwanda ukagira ngo igitabo ni cy'abanyarwanda gusa, ni cy'Afrika yose, ni cy'isi yose niba babishaka. Nubwo nakigize icy'Afrika, ndetse nkakidedicatinga ku ntwari, ndetse n'ifoto iriho inyuma n'iyi ntwari bita Thomas Sankara, umugabo nakemeza ko mu isi yose y'abazima n'abazungu mbashyizemo ari we mugabo wari ufite icyo twita integrity, ubunyangamugayo bufatika, uvuga ibintu bitarimo bitari uburyarya. Yari afite patriotism itari ku rurimi no ku munwa, kuko buriya patriotism rimwe na rimwe harabivuganye ahubwo ni muzabeshya abandi. Patriotism ni ukubasha gushyira inyungu z'igihugu imbere y'iz'urugo rwawe. Iyo rero ufata imyanzuro ishyira igihugu hasi ku nyungu z'urugo rwawe, binyereka yuko utari patriote. Niyo waba ari wowe ushinzwe komisiyo y'abapatriote, niyo waba ari wowe ushinzwe kubambika imidari, patriote ni umuntu ushyira inyungu z'igihugu cye imbere y'inyungu ze ubwe ku giti cye. Kandi icyo nicyo nifuriza buri munyafrika. Ababikurikiranye nari mbabwira ngo Sankara ntiyapfuye, ni bo bavuze ngo iyo ibitekerezo by'umugabo bitapfuye ntago aba yapfuye. Ndabana ariko nubwo atapfuye wagira ngo arafunze cyangwa yaburiwe irengero, kubera ko ibitekerezo bye bisa naho byazimiye. Nko gushaka kuvuga ngo wenda gupfa yarapfuye, ariko tugiye muri filozofi ye ibitekerezo bye nabyo ko ntabyo mbona. Wenda tukira aho ngaho, abakunze no kubikomozaho uvuga uti abanyafrika kugeza uyu munsi hari abataremera ko ari abanyafrika, abatirishimira ko abanyafrika usanga bakijya gukopiya cyangwa se kwigana ya mico y'ahandi y'abazungu, kuba akishimira kujya ku impunzi atariyo hano wayimugize. Wowe ku ruhande rwawe nicyo ubona cyakorwa kugira ngo n'iryo terambere nyine urimo uvuga unashyira muri iki gitabo cyawe rigegweho? Icyambere nuko buri muntu agomba kumva yuko bari ababigezeho hari yuhungira nabo barabikoreye, kandi babikorera biyushyuye, baravunitse. It was sacrifice, sweating. None wowe urashaka kujya mu byuzuye, ariko ushobora kuvuga ngo ni inkora icyo ngomba gukora, ari nabyo iki gitabo cyigisha. Nuri akagikora, ikindi ntutegereze ngo nzagikora ko bose bagikoze. Nimba ugomba gucika kuri ruswa, we yiciko nka wowe n'abana batoze kutayirya. Wishavuga ngo ndashaka kugira ngo abanyarwanda bose banze bayireke. Oya, umuntu umwe yateye urwenya ati ruswa kugira ngo ishire urayirya ukayimara. Ariko ibyo ngibyo ni umuntu ushaka nyine gushyigikira inda nini. Mu by'ukuri Bibiliya iratubwira ngo wagihuguwe, ni mu mubwiriza 10:16 ngo wagihuguwe gifite umwana w'umwana ukiri umwana muto, ngo ndetse n'ibikomangoma bikaba ari ibiryakare, they eat early in the morning, ngo ubonye ishyano. Ni ukuvuga ngo rero muri demokarasi abaturage nitwe bani, perezida bari umwamikazi, the queen, the people are the king and the president is the queen. Rero iyo tutekereje mu mvugo ya cyami, ibintu byose bipfa bishinjwa umwana, ibintu byose bitagenda neza bishinjwa umwana. Noneho kuko muri demokarasi umuturage ari we mwami, ibitagenda neza nitubishakire ku muturage. Twoye gushaka guhunga
icyo kinegu buri wese muri iki gitabo azisangamo abone aho bipfira kandi bimuturutseho, ahakosore nanjye mpakosore, Afurika izamuke. Tuzabitegereza rero, nshobora kubikorera njyewe, namara kubikorera bikazicarwamo n'umwana wanjye. Abantu babikoreye muri Amerika ubu se bari kubirya, abantu babikoreye muri za Aziya ntabwo ari bo bari kubirya. Tugomba rero kumva yuko twakora sacrifice, niyo patriotisme nyayo, niko gukunda igihugu nyako, ko ushobora gukora ibintu uvuga uti inyungu z'igihugu imbere y'izanjye. Nabwo rero ngo muri iki gitabo harimo byinshi ko sinabirangiza, hari aho mvuga inama izakurikiraho cyangwa se conference izakurikiraho, nzavuga kuri chapitre ya 2, unavuze kuri chapitre ya mbere yonyine ivuga kuri universal laws of national growth cyangwa se national development, ariko ubutanzavuga kuri 16 pillars of a growing economy. Mu by'ukuri rero igitabo kirimo byinshi, ntabwo navuga ngo ni bike, ntabwo navuga ngo ni bito, ahubwo nyine ngaragaza amakosa Afurika yagiye ikora ndetse n'uburyo twayigobotora. Ntabatindiye cyangwa se ngo bigire birebire, ubutumwa burimo n'ubu ngubu kandi